Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ntiyasize impfubyi gusa mu karere ka Nyaruguru habarirwa incike 65 hatangijwe gahunda nziza yo gufasha incike za Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu ni Atanaziya, umukecuru w'imyaka irenga 80 utuye mu Murenge wa Rusenge. Nyuma yo gufashwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru kufatanya na SNF, we yashimye ibyamukorewe ku buryo imyaka yo kubaho yumva yiyongereye. Icyo mbona byamarira bizansunika mare iminsi, ntabwo nzarara ubusa mbese perezida ariho. Yatuzaniye indangamuntu zitagicagura y'amakuru ntawugicerera perezida, nahorana impundu mu Banyarwanda.